tuje kubaha amakuru y'aho icyorezo kigeze kugira ngo namwe muyasangize ababakurikira n'abanyarwanda muri rusange kuko ni inshingano. Tumaze iminsi rero duhanganye n'iki cyorezo ukwezi kurengaho iminsi mike kuva twabona umuntu wa mbere ufite uburwayi. Icyo cyihutirwaga no kuvura abarwaye ariko no gushakisha bashobora kuba barahuye n'abarwayi mbere yuko banagira n'iki cyorezo. Aho imibare igeze twagiye tuyibagezaho umunsi ku wundi ngira mu kwezi kose. Ubu noneho tuzajya ko nta gishya cyinshi kiba kibayeho, niyo mpamvu tutakina ibintu bihora ari bimwe buri mugoroba, ariko umwanya wose tuzajya tubabwira amakuru agezweho. Agezweho uyu munsi rero nuko dufite abarwayi babiri bamaze iminsi bavurwa, ni nabo bonyine basigaye. Bameze neza, nta urembye, ibimenyetso baje bafite byarashize. Igisigaye nuko bagifite virusi mu mubiri wabo, baracyari mu ivuriro ryita kuri iki cyorezo. Hanyuma abakize bose uko ari 49 nabo turakomeza kubakurikiranira hafi. Muri bo hari babiri bari bamaze igihe kinini bari ku mashini zibahumekesha, nabo twagize amahirwe baza kugarura ubuzima, niko navuga, kuko byari bikomeye kuri bo, ndetse ya mipira baba bashyize mu bihaha kugira ngo ibafashe iza kuvanwamo. Navuga ko ari nabwo bwa mbere ikintu nk'iki cyari kibaye ku mugabane wa Afurika mu cyorezo nk'iki, kuko akenshi umuntu yageragaho bice by'umubiri bitagikibasha gukora ibyo bita mu rurimi rw'icyongereza ngo ni multi organ failure. Akenshi ubwo twabaga ari ukumusezera. Abo bantu rero baje bombi uko ari babiri, ubu barorohewe ndetse bari gukurikiranwa. Iyo umaze igihe kinini urwaye hari intege ziba zaracitse, ariko ubu bombi bameze neza. Ku bandi rero bitabye Imana ni agahinda birumvikana, 15 abenshi ni abaganga bavuraga, nabo imiryango yabo, cyane cyane imiryango yabo turayikurikiranira hafi tukabafasha uko dushoboye, ndetse namwe mwese tubashishikariza kubaba hafi kuko ni ibyago twese twagize. Gusa hashize hafi ukwezi kugiye kuzura kurabura iminsi mike nta muntu wongeye guhitanwa n'iki cyorezo, ndetse n'abandura bashya hashize icyumweru kirarenze nta wundi twongeye kubona uretse babandi babiri n'ubushize twari twarabatangaje na mbere yuko tujya kuri raporo iva ku munsi ikajya ku cyumweru. Biragaragara yuko icyorezo tugenda dusa nkaho tugica intege cyane nubwo kitararangira, ariko ni icyorezo gifite amayeri menshi, natwe ubwo no kuba maso. Ikindi navuga ni akazi kakozwe ko gushaka aho cyaturutse. Twarabyibajije kuva umunsi wa mbere virusi yavuye hehe. Twayibonye mu bitaro, abaganga barwaye, abandi bapfuye, ahandi barakurikiranwa, ariko si ikintu cyavuye hehe ko tugeze tugira ikintu nk'iki mu gihugu cyacu. Amakuru rero twaje kubona tumaze guhuza byose, haba guhera kwa muganga gusubira inyuma, guhera mu bipimo bya laboratoire byakozwe, ndetse n'ibipimo byo kwigereraho abantu baba baturutse, baba bavura inyamaswa, bavura abantu, barakoranye, twese twarakoranye, hanyuma tuza kumenya neza aho icyorezo cyaturutse, yuko cyavuye ku ducurama tuzwi ku izina ko ari turya imbuto, fruit bats. Bifite izina ryihariye, Egyptian Rosetta fruit bats, ariko ngira ngo mu Kinyarwanda tubyita uducurama nyine, ariko tubamo amoko menshi. Dukunda kurya imbuto, ngira ngo niryo zina ryihariye ryatwo. Ni natwo rero by'umwihariko tubika iyo virusi, byari bisanzwe bizwi, tukabana nayo, ariko tukaba twayiteza aho turi cyane 2 mu mwaka, mu kwezi kwa 2 no mu kwezi kwa 8. Impamvu uducurama tubyara 2 mu mwaka, iyo turi kubyara rero nibwo iyo virusi nayo dushobora kuyisohora, haba mu macandwe,
ducira haba mu nkari zatwo n'umwanda wundi dusohora bikorwa cyane cyane muri ayo mezi muri ibyo bihe bibiri binahura no muri kwa kwezi kwa munani no kwa cyenda tuvuyemo aho twabonye iki cyorezo no mu bushakashatsi bwakozwe mu bindi bihugu wasangaga cyane cyane ayo mezi kwa kabiri no mu mpera z'ukwa munani kwa cyenda ari usanga ibyorezo bikunda kubaho kandi noneho bikomoka aho ngaho so natwe twaje kubibona dusubiye inyuma tuza gusanga n'uwo murwayi wacu wa mbere yarakoraga aho ngaho muri icyo kirombe cukura amabuye mu buvumo tujya mu buvumo nanjye ubwanjye nagezeyo ndahabona dusanga twe ducurama nyine turahari twirirwana n'abantu bahakora tuza no kumupima ndetse nabo bakoranaga hafi we ubwe dusanga afite umubiri warakoze ubwirinzi bugaragaza ko yahuye niyo ndwara tunamubajije tubwira ko mu byumweru byabanje yagize ibimenyetso umuriro uraza muke arababara nk'urwaye ka malaria nyuma ntiyanarembye araza koroherwa ariko arakira ariko uwo bashakanye umugore we wari icyo gihe mu bihe byo kubyara we yaje kubyara nyine ariko anarwara birahurirana aza no kugera no mu bitaro afite ibyo bimenyetso ariko amaze n'icyumweru abyaye nayo mpamvu hari byanatumye n'abaganga batanatekereza no ku bundi burwayi kuko kenshi iyo umuntu akibyara hari igihe utekereza ibiba bijyana n'iyo na nyuma yaho ingaruka tuzi twese zikunda ushobora kubaho ariko iyo virusi nayo ishobora kuba yaraboneye icyuho muri uko kugabanuka k'ubwirinzi bw'umubiri bw'uwo mubyeyi hanyuma ikabasha no gukura yakura rero iza no kumuhitana aguye mu bitaro byitiriwe umwami Faisal ari naho twahereye dushaka ayo makuru dusubira inyuma ari naho n'abaganga bamuvuraga nabo baje kurwara ndetse umwe muri abo baganga wakoraga Faisal nawe bari baje gufasha ariko usanzwe akorera CHK aza nawe gusubira ku kazi CHK nawe aratangira kugira ibimenyetso biza no kuvamo ko n'abaganga ba CHK barwaye muri ICU kuko yari yagiye muri Faisal ajya muri ICU nyine so nayo makuru rero twashaka kubaho ko twashakishije uburyo icyorezo cyavuye ni ibintu byadutwaye hafi ibyumweru bibiri ntago byari byo uko mbivuga agira ngo ni ibintu byoroshye ariko gushakisha mbere twatekerezaga mu burasirazuba tekereza igihugu giherutse kugira icyorezo dusubira inyuma tujya mu mafishi yose y'abarwariye mu bitaro byombi dushakisha ugenda uhuza ibyo bintu byaje kutugeza rero kuri ayo makuru turi kubaho uyu munsi yanatumye dufata n'ingamba ukavuga ahantu havuye virusi hari abantu n'ubundi ni iki twakora ngo abantu batongera guhura n'utwo ducurama kuko iyo tutabimenya abantu bari gukomeza natwo tugakomeza tubana nabo tukabaha n'iyo virusi bigakwira noneho tukazabimenya byarakwiriye henshi ubu rero byakozwe nuko aho mvuga hashyizwe urukuta rutandukanye aho uducurama turi n'aho abantu bari ndetse hashyirwa n'amatsinda y'abaganga n'abakurikirana iby'inyamaswa bazajya bahora bari maso bikorwaho ariko bikorwa no mu gihugu hose kugira ngo twirinde ibyorezo bizagaruka ubutaha tuzabimenyere hariya ngo tubimenyere mu bitaro byabo so niyo makuru numvaga twabasangiza uyu munsi ariko n'akazi kagikomeje kandi ubwo yo tuvuga ngo nihe aho hantu hari uducurama nihe ntabwo ari kure y'ahanga y'umujyi wa Kigali ni hafi kugira ngo twashakiraga kure cyane tutazi ko biri hafi gusa ntabwo ari byiza kuvuga ngo ni kwa kanaka cyangwa ni ahantu hitwa gutya kuko nabyo hari igihe usanga bidafasha mu kazi turi gukora cyangwa se bitanafasha n'abo ngabo bagize ibyo byago bari aho ubwaho ni mu bibazo muza kumbaza icyo mbaye mbisaba imbabazi nimukimbaze ubundi tubaha amakuru arambuye yose ariko hari bimwe na bimwe twirinda kuvuga kugira ngo turengere umutekano w'abantu n'ibintu bimwe na bimwe bitanabangamira ibyo turimo so nibyo nari mvuze mu cyongereza nizere ko
mbashije kubisobanura neza mu rurimi rwacu.